izakomera mu byacu tuyikurikire nayo izadukurikira tube mu byayo nayo izaba mu byacu haleluya twivange mu byayo nayo izivanga mu byacu niko ijambo ry'Imana ridusaba kugira muvuge ibyururutsa imitima yabi Yerusalemu mukomere muhabwire ko intambara zaho zishize kandi ko gukiranirwa kwaho hakuweho n'ibyaha byaho byose aze kuri Kwizera Yesu TV ni chaîne yivuga butumwa itugezaho ya makuru meza ya Gikristo ijambo ry'Imana ndetse no mu bundi buryo butandukanye ibiganiro bifite aho bikura abantu babirimo ubwenge bwinshi yaba inyungurana bitekerezo ndetse n'ibindi byose by'ubujyanama counseling ndetse byose ubisanga kuri Kwizera Yesu TV mama mwiriwe neza kandi muraho murakomeye Nyiriwe. Amakuru makuru. Ni meza. Wow, tuguha ikaze kuyoboka Imana TV. Uratangira kubwira abantu badukurikiye kugira amenyego tugiye kuganira nandi. Amazina yanjye ni Mukarenza Valentine cyane cyane nzwi ku izina rya Kubera Imana. Kubera Imana? Kubera iki? Ko iryo zina ryaturutse heshe. Aba hahari nyine. Imana igici inzira aho zitari ni ku migambi yayo yego nyine umuntu wumvishe iyi presentation arahita yibaza ngo kubera iki uyu mumama ni uyu mumama no mumama no umukobwa ndo mumama wabana bangahe umwe w'umwana umwe no umukristo wo muri hetorero umwungeri mwiza no umukristo wo mu itorero umwungeri mwiza umuntu uri kureba icyo kigana arahita yibaza ngo kubera iki azwi ku izina rya Kubera Imana kuki bamwita gutyo cyangwa ariryo zina bakoreshwa cyane ni ukubera Imana kubera iki babivuze nibiki Imana yagukoreye bituma avuga ati yewe ni ukubera Imana yaturutse ku migambi yayo biterwa n'amateka yahindutse ku bwanjye ndetse no mu rugo mu muryango wanjye rero ni hirya zina ryaturutse baravuga ati ni ukubera Imana okay ubundi wowe uri muntu kimo murimo w'Imana ubuhamya bwawe ni ubuhe dukunda kuvuga ngo Imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye ibanza kumunyuza mu bikomeye ikamukomeza kugira ngo azabone uko akomeza abandi wowe wakomejwe gute urinde ubuhamya bwawe ni ubuhe umuhamagaro wawe umeze gute mu bintu bigaragara nabayeho ndu umuntu w'Imana ariko naje guhura n'amateka atari meza yego kandi Imana igituremera ikintu cyiza ntago igituremera ibintu bibi niko imeze rwose kubw'ibyo rero ku buhamya bwanjye nabayeho ndu umwana mu rugo ngaragara nkaho ndi mukuru hanyuma nza guhura n'ibibazo bikomeye ababyeyi bahura duhura n'ubukene abana bararwara n'ababyeyi bararwara duhura n'ubukene bukomeye cyane cyane ku kibazo cy'inzara ndetse n'imyambarire yego ndetse n'amasambu ntayarahari uko biri kose rero ukuntu icyo gihe byagenze yego nabonye binyobeye mfata iya mbere hari karumuna kanjye najyaga mpeka kankundaga njya gushaka akazi k'ububoyi ndagenda aho ngeze bakambwira ati se turaguha akazi n'uwo mwana ndababwira nti uyu mwana ntabwo nabona ahantu mushyira mu rugo hari ikibazo cy'inzara ababyeyi bararwaye mfite na musaza wanjye wamaze imyaka itatu atarabasha kugenda agendesha amaboko ari ikimuga mu rugo ntabwo nabona ahantu musiga mume amafaranga makeya ariko munderane n'uyu mwana mba muri ubwo buzima abantu rero bafite imitima itandukanye bamwe bakajya babyemera nkanababwira ati ariko nubwo bimeze gutya ibi mubona njye mu rugo biranakomeye cyane mungirira icyizere ku mushahara mugiye kumpa mumeho udufaranga dukeya ndusimbukane mu rugo ahasigaye nkomeza akazi nabo babeho ngo ubwo ubuzima nabayemo ndi umwana iwacu nkajya njya nshinshuro kugira ngo ababyeyi babashe kubaho kuko bari bafite ikibazo gikomeye cyane cy'uburwayi ndetse n'ubukene mba muri ubwo buzima ndi iwacu
ariko ntibimbuze kuba imbere y'Imana nkakomeza kubwira Imana ibibazo byanjye n'ingorane zanjye mfite mu rugo kuko nagaragaraga nkaho ndi mukuru mu bantu nyuma y'ibyo naje gushushanya ikarita ndavuga ngo uko biri kose nubwo ntaruzuza imyaka 20 wenda nchatse narushaho kugira umutekano ariko aho nawushakiye ntago ariho waruye ahubwo byarushijeho kuba bibi ndashaka mpura n'ingorane zikomeye ndatwita barambaga bambaze ba imiryango nashatsemo bakavuga ati twebwe iwacu ubwoko bwacu ntago batubaga nyine ntibibaho ubwo umugore babaze arataha utahi wanyu ntekereje ubuzima navuyemo n'ukuntu naba ngiye kubusubiramo ntagifite imbaraga nkumva birakomeye umugabo aranyanga imiryango nashatse miranyanga banjugunya mu bitaro mbeshwaho n'abavandimwe bakomeza rero kunzanira ingemu rimwe na rimwe nkanabibura ariko nkababazwa cyane n'umuntu wari undwajije kuko njye naravugaga se wenda ntago ndi kurya ariko se nk'umuntu undwajije bizagenda gute gihe cyarageze nsigara mu bitaro njyenyine mfashwa n'abavandimwe n'abataravayeri buri muntu ku ruhande rwe wangeragaho yaramfashaga bishoboka kuko ashobojwe mva kwa muganga ngera mu rugo ngeze mu rugo bikomeza kuba induru umugabo yari umusinzi akinjirira mu gikari ngasohokera ku irembo yakinjira ku irembo ngasohokera mu gikari kenshi najyaga ngura umwenda wanyerera nkavuga ngo uko biri kose uyu mwenda uzacunga iminsi mu buzima busanzwe ntago nakunze kugura imyenda itari yanyerera biterwa n'icyo kibazo nkawujyana gukingiza umwana nkawukorana byari ibintu bikomeye ku buzima bwanjye rero naje kugira amahirwe cyangwa se nakomeje kwegera Imana mpura n'abakozi b'Imana barimo pasiteri ubari joro Filipo aza kundeba mu rugo aramfasha gusenga nari narahishiye nta kintu nabasha kuba nakikorera n'ubuzima ari bubi muri make narakubiswe nari mfite ibihanda byinshi bigiye bitandukanye uko natekerezaga ko ku mugabo ariho nzabonera amahoro ntago nayahabonye ahubwo nsubiye inyuma gato nakomeje kubona ko amahoro ari Yesu uyatanga ibyo twiringira hano muri isi ntago bishobora kuduha amahoro ariko Yesu we ntago ajya ahemuka ntago yaduhemukira kugira ngo ubone umugabo washatse aguta mu nzu akajya gusinda inzoga no kurya byari bikomeye ku ruhande rwanjye rimwe na rimwe nageraga igihe nkifuza nk'akantu cyane nk'isamake nkavuga ati ese ubu nayibona gute nagira umugiramana uyinzaniye akambwira ati aba bantu babikuzaniye muba murimo gupangana iki nafashe iya mbere ndavuga ngo uko biri kose nta kindi kintu nakora habagaho isamake zikubye zitaze hanyuma igihe cyagera umuntu nkayimutuma mu isoko nkavuga ati niwayinzanira suyigeze mu rugo igumane kwawe kuko njyewe ubuzima ndimo bugize gute burakomeye ubwo rero najyaga kuyifata kuwe nkarya ya misoso yo ku mpande simbona ukuntu unywa agasosi bya bindi byose nkabishyira mu mishweno y'imiswa kera hapfaga ibituzi hakabaho imishweno cyangwa se imyobo nkashyiramo bya bindi byose bigize isamake nkarya misoso yo ku ruhande muri make nari mu buzima bubi ugoye pastor araza aramfasha gusenga nageze ubwomba mu bitaro mba responsable w'ibitaro ariko amfashije gusenga ntago nigeze n'umunsi wa rimwe nongera gusubira mu bitaro ubu ndi umubyeyi ushima Imana mfite umwana umwe w'imyaka 17 n'umugabo umwe Imana yageze ahikora ibikomeye ku buzima bwacu ihindura amateka muri make nahinduriwe amateka kubwo kwizera no gukomera kuwiteka niyo mpamvu bakwita kubera Imana yego kuba biri kose nuko byagenze yego rero Imana yangiriye neza ngirira icyizere impindurira izina muri make byari bikomeye byari ibintu bitoroshye namutashyeho turi mu nzu y'indere iyo nzu yaravaga cyane
nkafata uducenga tw'imyumbati nkacengeza munsi y'urutara kera twaryamaga ku rutara mu gihe cyacu nkacengeza munsi y'urutara ngo yenda ntihari buvirwe ariko bikanga bikavirwa ibishorogwa byaragwaga bwose mu biryo no mu bintu byose umuntu yabashije kuba yatunganya byadufashiriza umubiri ariko bikanga bikagenda nabi ntago byagendaga neza twari mu buzima bukomeye muri make hariho n'urugi rutarurwe yari yarutiye yesu yari yarutiye tukabamo inzu yari akumba kamwe n'agasaro ariko tubamo kandi tukabamo nta mutekano dufite ariko ubu ndashimira imana yampinduriye amateka imana ishimira hamwe n'umugabo n'umwana uyu munsi wa none tuvugana turi mu nzu ya sima haleluya kubera imana niko bimeze imana yatugiriye neza rero kandi uyu munsi wa none tuvugana nanjye ndi kuvuga kugira neza kw'imana no gukomera kwayo imana ishimira ndi kugenda mpanurira abantu nkababwira ibyo witeka imana nanjye yagize gute yabantumye nkababwira Yesu ugira neza nkababwira uwo mugabo witwa Yesu ntagajya abora ntagajya hemuka ntanubwo ajya asaza ngo yitwaze akabantu imana yangiriye neza uyu munsi wa none ndashima izina ry'imana ndava mu gitenge nza mu kindi ndambara mariba yanjye nkadodesha uko nshatse nkambara inkweto maze ndebye ndiyogoshesha natera kanta no gusuka nasuka nambara n'isaha iteka yangiriye neza sa standard ryana nimugoro niko bimeze uwiteka yangiriye neza rero n'ubuntu bugeretse kubundi amen kubwibye rero mfite intego y'ijambo ivuga kwegera imana iyo wamaze kwegera imana ibintu byose biba bishya 41 umurongo w'icumi haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe ntukihebe kuko ndi imana yawe nzajya ngukomeza ni koko nzajya nkurameza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye imana yacu rero itugirire neza nahagaze muri iryo jambo rya nyiri jambo rivuga ngo ntutinye ndagira ngo nkubwire nawe aya masaha wa mukobwa were gutinya wa mugabo were gutinya haleluya were gutinya buri muntu wese uri aha hantu ndetse n'abandi banteza amatwi ndagira ngo mbabwire ngo mwere gutinya nubwo mubona bikomeye ariko mwere gutinya dufite umugabo witwa Yesu kandi uhagarikiwe n'ingwaravoma uwo mugabo witwa Yesu ajya abasha kudutinyura uwo mugabo witwa Yesu ajya abasha kutwambika uwo mugabo witwa Yesu ajya akora ibikomeye ku buzima bwacu uwo mugabo witwa Yesu ajya yubaka ingo zitakagombye kubakwa uwo mugabo witwa Yesu iyageze aho byasenyutse arabyubaka uwo mugabo witwa Yesu ajya akora ibikomeye abana b'abantu batabasha gukora bagatangara muri rimbyuzo umwuka aravuga ngo izadukorera ibikomeye ngabana b'abantu babirebe batinye abafite kwizera izadukorera ibikomeye imana yacu niyo yo guhimbazwa niyo yo guhereza icyubahiro kuko ni umukozi w'umuhanga imana yacu ikwiriye icyubahiro mureke tuyizamurire icyubahiro yokabyara niyakire icyubahiro cyayo kuko ni umukozi w'umuhanga yivuze biraba yategeka bigakomera nabonye imana ihindura amateka imana mvuga nagariyo numvanye bagenzi banjye imana mvuga niyo nabonye yankoreye ibitangaza ku buzima bwanjye niyahinduye amateka niyankijije uburwayi narahoraga ndwaye niyakuye umugabo wanjye ku nzoga kugeza uyu munsi tukaba duhuza igihe kimwe ntago twajyaga duhuza igihe kinini twajyaga duhuza ariko uwo mugabo yadusangiye witwa Yesu yaraduhujije amateka arahinduka ibitangaza birahinduka iwacu ni ibuzungu Yesu yarahasirimuye uko ari umuzungu natwe yaduhinduye abazungu izina ry'Imana rero nirihimbazwe Yesaya yakomeje kubivuga neza arababwira ngo umva mwere gutinya muhagarare muri iryo jambo kuko nawe yabanye n'Imana igihe kirekire haleluya iyo wabanye n'Imana igihe kirekire amateka arahinduka iyo wabanye n'Imana igihe kirekire utangira kuvuga icyongereza utarakize iyo wabanye n'Imana igihe kirekire utangira kuvuga igifaransa utangira kuvuga indimi zigiye zitandukanye utarigeze uziga kuko wagize uruhare mu kubana n'Imana kuko wagize uruhare mu kwegera Imana Yesu ashimwe cyane Yesu ni umwami ibihe byose kandi azadukorera ibikomeye abana b'abantu babirebe batinye ndagira ngo mbabwire shuti bene data abankurikiye ndetse n'abari hafi Yesu yaravuze ngo abari kure n'abari hafi ngo muze munsange nimuze mwumve inkuru nziza y'Uwiteka Imana Yesaya 40
titre amagambo iravuga ngo ijwi ry'urangurura mu butayu ngo ni mutu ngo ni muhum ngo ni muhumurize abantu banje mu bahumurize niko imana yacu ivuga ngo muvuge ibyururutsa imitima yabi Yerusalemu mukomere muhabwire ko intambara zaho zishize kandi ko gukiranirwa kwaho hakuweho n'ibyaha byaho byose ko babibabariwe karindwi kabiri niko Uwiteka Nyiringabo Imana yacu avuga Yesu ashimwe cyane haleluya wagiye muri byinshi bitandukanye ariko Uwiteka Imana uyu munsi aragira ngo kuhumurize humurizwa n'iri jambo rizakugirira neza rizagufasha rizagukorera ibikomeye abana b'abantu babirebe batinye abaturanyi bazumirwa abo mwiganye bazumirwa abagukurikiye bazumirwa ndetse n'abakuri imbere yawe bose bazagira gute bazumirwa niko ijambo ry'Uwiteka Imana rigize gute ribivuze oh haleluya oh haleluya gukomera kw'intege nke z'abana b'abantu abantu benshi bagiye bagira intege nke abantu benshi bagiye bava mu byizerwa ariko iyo wamaze gukurikira Yesu nk'umwami n'umukiza ndagira ngo nkubwire ngo urakomera kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo abubatse kuri we bakomera nk'uko urutare rukomera cyangwa se nk'uko Yesu wacu akomeye Imana yacu ishimwe cyane kandi himbazwe dukomere ku by'Imana rero nayo izakomera mu byacu tuyikurikire nayo izadukurikira tube mu byayo nayo izaba mu byacu haleluya twivange mu byayo nayo izivanga mu byacu niko ijambo ry'Imana ridusaba kugeza igihe Uwiteka Imana azagarukira kandi dutunganye inzira ze bigishoboka tugiye gusoma ibyanditswe byera cyangwa se ijambo ry'Imana turi busange muri Yesaya 50 Yesaya 50 umurongo wa 7 Yesaya 50 umurongo wa 7 mureke dusome mu izina rya Yesu haravuga ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni haleluya niwegera Imana ntago uzakorwa n'isoni nuba mu bihe byo gusenga ntago uzakorwa n'isoni iki ni igihe cy'abahanuzi bacu batubanjirije igihe cyabo cyararangiye twebwe turi muri iki gihe cyacu mbese muri iki gihe cyacu urimo gusenga Imana ute muri iki gihe cyacu urimo gusaba Uwiteka Imana ute urimo kumubwira gute urimo kumutabaza gute ese ntiwaba aramaze gucika intege ariko komera ku Uwiteka Imana azakugirira neza Imana yacu rero itugirire neza kandi were kwinangira umutima wegera Imana izagushyigikira mu byo ugerageza gukora byose izina ry'Imana nirishyirwe hejuru umuririmbyi wa 21 aravuga ngo mugakiza nimuze turebe imbere nimuze turebe imbere mwa bagabo mwe nimuze turebe imbere mwa badamu mwe nimuze turebe imbere mwa bakobwa mwe nimuze turebe imbere ariko 28 arakomeza araririmba aravuga ngo twarabatuwe mbese urumva muri iminsi warabatuwe mbese wabatuwe mbese wabatuwe n'ijambo ry'Imana mbese wakomeje gukurikira Uwiteka Imana cyangwa ntago wakomeje kumukurikira ariko Imana yacu izatugirira neza bene data ndagira ngo mbabwire iyo wakurikiye Uwiteka Imana iyo wamaze kumwegera ndetse Bibiliya ikomeza kuvuga ngo uba mu bwihisho bw'ishumba byose azaba mu gicucu cy'ishobora byose Imana yacu nihimbazwe oh haleluya Yesu akomeza kuvuga amagambo akomeye muri Bibiliya ariko ndagira ngo mbabwire ngo mwiringire Uwiteka Imana ntago muzakorwa n'isoni Uwiteka umuririmbyi uzu umwuka aravuga ngo turaburana imbago za basogokuruza mbese muri haleluya mbese muri iminsi uri kuburana izihe mbago muri iminsi urimo kuburana izihe mbago uri kuburana imbago za basogokuruza cyangwa ntabwo urimo kuburana imbago z'abasogokuruza Imana yacu tugirire neza ibi ngibi turimo kuvuga n'iby'abahanuzi batubanjirije n'iby'abigiye ku birenge n'iby'abigiye ku birenge niyo mpamvu natwe turimo kubakurikiza mbese uyu munsi urimo gukurikiza iby'abigiye ku birenge mbese uyu munsi ntiwaba aramaze kunamuka ariko niwumara kwegera Imana
ndagusaba kugira ngo wegere Imana. Imana yacu izatugirira neza. Mugabo uri hano wegere Imana, abantegeye amatwi mwegere Imana, numara kwegera Imana izakugirira neza. Mubyeyi wegere Imana. Haleluya, Imana izakugirira neza. Nabonye negera Imana ingirira neza. Nabonye negera Imana irashigikira. Nabonye negera Imana inkiza uburwayi. Nabonye negera Imana impuza n'abakomeye. Nabonye negera Imana ishyigikira muri byose. Nabonye negera Imana impindurira amateka. Nabonye negera Imana impindurira amazina. Mbese so muri iyi minsi wegereye Imana ute? Aho ntiwaba ukiri mu bukode, ariko ni wegera Imana izakugirira neza. Aho ntiwaba ucyambara umwenda utiye, ariko ni wegera Imana izakugirira neza. Mbese wafashe igihe cyo kwegera Imana ubura uburyo? Mbese wafashe igihe cyo kwegera Imana ubura ibiryo? Oh haleluya. Mbese wafashe igihe cyo kwegera Imana ntiyagushyigikira, ahubwo se witaye ku byo Uwiteka Imana yavuze? Ariko mu muririmbyi wa 60 aravuga ngo we mutimurira uze kwa Yesu, ndagira ngo nkubwire ngo wikorere uburwayi bwawe, wikorere ibibazo byawe, wegere Imana uvuge ngo we mutimurira uze kwa Yesu, amaganya yawe yamubwire. Oh haleluya, we mutimurira uze kwa Yesu. Reba icyaba kirimo kukuriza muri iyi minsi. Ushobora kuba urimo kurizwa n'ubwambara busa, ushobora kuba urimo kurizwa nuko udafite aho ukura, ushobora kuba urimo kurizwa nuko uri mu nzu y'ubukode, ushobora kuba ufite byinshi birimo kukuriza. Ariko mureke dusenge Imana. Shuti bene data, nabonye Imana ingirira neza, tugiye gusenga Imana. Oh haleluya, wegera Imana izakugirira neza kandi izagushyigikira muri byose. Reka dusenge Imana. N'ibyifuzo ugize aya masaha, Imana izagushyigikira, nawe izagukoresha ibikomeye by'ubutwari. Reka dusenge Imana. Uvuge ngo Mana nanjye ndaje, uririre imbere y'Imana n'umutima umenetse. Ubwire Imana ngo Mana nanjye ndaje, uririre Imana n'umutima umenetse. We mutima uriruze kwa Yesu, ni ku muririmbyi uzuye umwuka avuze wa 60 ngo amaganya yanjye uyamubwire, ibibazo byanjye ubimubwire. Fata ibibazo byawe ubyikoreze Uwiteka. Umugore wari urwaye amaze imyaka 32 ari ku kidendezi, waramubwiye ngo ufite kwizera, wikorera uburiri bwiwe, ati korera uburiri bwawe, itahire kwizera kwawe kuragukijije. Ndagira ngo nkubwire ngo kwizera kwawe n'umutima umenetse, aya marira ufite kuri uyu mugoroba, Uwiteka Imana yakugirira neza. Tugiye gusenga n'Imana n'icyifuzo ugize kugira ngo urusheho kwegera Imana, uko umaze kumenya neza no gusobanukirwa ko wegereye Imana imugirira neza. Iyo wegereye Imana ihindura amateka, iyo wegereye Imana ifata ibidashoboka ikaremamo ibishoboka, iyo wegereye Imana saa sita uraryana nimugoroba, iyo wegereye Imana ntago wifuza, iyo wegereye Imana amateka arahinduka. Reka dusenge Imana. N'icyifuzo ugize ukereka Uwiteka Imana yakugirira neza. Data mu izina rya Yesu tukuzamuriye icyubahiro. Haleluya, urakwiriye kuri uyu mugoroba, aya masaha urakwiriye, himbazwa kuko uri umwami, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, oh haleluya. Ntabwo ujya ubura uko ubigenza, ushakira inzira aho zitari, kandi mwami Imana iyo umuntu yabuze igisubizo umubera igisubizo, umucira inzira, amateka agahinduka. Ndasengera bene data bagiye batandukanye hirya no hino, ariko cyane cyane n'abingo zananiye mu izina ryawe rifite imbaraga. Reka buri umwe wese umusange umubere Imana kubera umwana. Turagushimiye kuko uri umwami muri iki gihe cya COVID turimo. Reka udushyigikire, reka utwongerera amavuta, reka utwongerera imbaraga. Reka mwami Imana ukora ibintu bidasanzwe, kandi udukoreshe robejezrevetureprevekire, udukoreshe iby'ubutwari. Izina ryawe nirishyirwe hejuru, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Yesu urakoze. Amen, amen. Mama Imana iguhereze umugisha cyane kuba tuganirije ubuhamya n'ijambo ry'Imana. Ariko nimero za telefone ukoresha ushobora kuzitanga? Nomero za telefoni MTN 0 7 8 magana abiri 94 8 7.
Twazisubiramo 0 7 8 4 8 4. Yego, Imana iguhe umugisha cyane. Kigo 0 7 2 1 6 6 9. Yego, Imana iguhe umugisha. Amen.